Abantu ko baniye ahangaha, bimeze bite? Wazanywe n'iki mu rugo rwanjye, wa mugabo? Ngo nguke muga none se? Wazanye n'iki? Ayo mahembe kari kwakamo umuriro, cameraman, uyu ni wa mukobwa mwari mwavuganye, muga. Uyu mukobwa ndamuzi. Ye, niwe mwari mwavuganye ngo wahaye ubutunzi. Ibintu dutaye je, uyu mukobwa, uriya wa mukobwa, ibi ngibi byigumane igende. Ngo njye nari nje kuko twika. Umwari iki se kandi, muga? Mbura wawe, ongera, ongera ubumbe. Yego, ngo rekura, rekura, rekura. Muganga we, amafaranga ndayabonye yose ni ayanjye. Mbese muganga, amafaranga Ese ko na miliyoni avuye? 20. Muganga, amafaranga avuye? Ni amafaranga, ni Ka kazi ko mu rugo ndagasezera. amafaranga rero Yego. abaturutse ku bakurambere. Ni rwose ko umushyize udutaka mu biganza. Oya, muganga, nzamugana Kumushyize udutaka mu n'abandi. biganza, ko umushyize udutaka mu biganza bigenze biti? Niko ko umushyize udutaka mu biganza bigenze biti? Wowe wa mukobwa we, ayo mafaranga uri kuyabona? Iyo ari kuza, dore n'ubundi aracyari kuza amafaranga, muganga wese uko agashyizeho amafaranga agahita aza, n'ubundi nkaba mbona akiri kuza. Oya, miliyoni za miliyoni 20 ndabona ese ko ari menshi? Mubwirwa n'icyo umubare mukira abakurambere batanga Ndi kubona ari amafaranga menshi, abavuye. ari cyane. Oh yes, reka nongera nguhe ikaze wadukurikirane kuri Madina Sala TV, muri kumwe na Nyakira Rwanda urwanya rwakazamura igisho rya Rwanda bagaswa muturo za saa nimugoroba basa amatara cyane cyangwa sambi, ubundi wicare kuri Madina Sala TV wirebere byinshi byiza tuba twagutegura uyu mwaka. Madina Sala TV dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito, no gusaba gukora subscribe niba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane kujya usharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande zitandukanye zisimaze iminsi. Nkwinginga ngusaba cyane kujya unyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunyuze ndetse kitakunyuze, menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanya. Umunsi wa none rero ushobora kwibaza ngo nagiye he? Umunsi wa none, ewana, umumama cyangwa se umukobwa amaze iminsi ampamagara, anesha umutwe, ambwira ngo arashaka ko tujyana kwa muganga. Twageze kwa muganga nk'uko muri kubibona hariya. Ni umuganga uteye ubwoba, ku marembo ye hahora haka umuriro, hahora haka umuriro. Uyu muganga we noneho nahageze birantungura, numva birancanze. Murabibona mwese ibi bintu ngiye bafite n'ubwoba bwo kubyegera, hahora haka umuriro uhora waka iteka. Ushobora kwibaza rero ngo uwo mukobwa twazanye ni uwuhe? Dore n'uyu nguyu. Uyu mukobwa amaze iminsi ampamagara ambwira ngo arashaka ko tujyana ahantu, ariko simenya aho hantu aho ariho. Mu by'ukuri mbona anzanye ahangaha, ndamubwira ati: "Se kuki unzanye ahangaha, ahantu hahora haka umuriro, ku bapfumu nk'aba ngaba, bimeze bite?" Arambwira ati: "Ngewe uyu muganga yampaye ubutunzi, nari umukene, narakoraga akazi k'ubutayeri, naradoderaga abandi bantu, nkoresha imashini z'abandi bantu, ariko ngo nari nje kumushimira." Okay, ndangije navuga ati: "Rero reka njyewe yinze nkuko ntajya nica umugambi w'abantu." Twahageze, namwe muri kubibona, ibintu biteye ubwoba. Hano ku marembo hahora haka umuriro. Noneho hari ibyo mutabonye biri hariya hirya mu gikari, haba hari ibibindi bihora byaka umuriro. Sister, bimeze bite? Meze neza. Barambwiye ngo umuganga yaguhaye ubutunzi bugiye butandukanye, aguha amafaranga, wari umutayeri, uba ufite imashini zawe. Ayo mafaranga yaguhaye koko urayakoresha, ukabona ibyo uyakoresha bigenda? Amafaranga arakoresha rwose, ibintu byaciyemo, nari nje kumushimira. Yari yaguhaye miliyoni zingahe? Miliyoni 50. Yari yaguhaye miliyoni 50, ikari amafaranga menshi. Izo miliyoni 50 se wazikuzemo ibiki? Wazikoresheje ibiki? Ni ibihe bikorwa umaze kugeraho muri ayo Ubu mafaranga? nari nje kumushimira, nashinze amatorero menshi, ndi kwigisha abanyeshuri, ubu byose bigenda neza. Ikintu rero kibabaje ni uko mwabana mwe twaheze hanze, muganga afite abandi bantu ari kwitaho mo imbere, sinzi igihe ari buze gusohokera kugira ngo aze adukorere hakiri kare natwe dutahe. Urabona igihe tumaze twicaye ahangaha, urumva, urabona igihe tumaze twicaye ahangaha, muganga yagakwiye kuba yageze ahangaha kare, ariko ubu ngubu sinzi impamvu mwabana mwe tumaze akanya twicaye ahangaha, uretse ko ngewe navuga nyine, ariko sinzi igihe muganga ari butugereho. Muganga mwari mwavuganye ubundi wowe mbere yuko tuza ahangaha? Muganga twavuganye yambwiye ko ahari. Nyagasani, wa muriro uhora waka buri gihe. Dore cameraman, shyira hariya, cameraman, shyira hariya. Abantu ko baniye ahangaha, bimeze bite? Wazanywe n'iki mu rugo rwanjye, wa mugabo? Ngo nguke muga none se? Wazanye Ayo mahembe kari kwakamo umuriro, cameraman, uyu ni wa mukobwa mwari mwavuganye, muga. Uyu mukobwa ndamuzi. Ye, niwe mwari mwavuganye ngo wahaye ubutunzi. Ibintu dutaye je, uyu mukobwa, uriya wa mukobwa, ibi ngibi byigumane igende. Ngo njye nari nje kuko twika. Umwari iki se kandi, muga? Reka mbizimye. Reka mbizimye. Reka mbizimye. Yazimye none se kahise azima uciriyeho? Bagomba kuzima kuko nayiba. Ese umukobwa naguhereza ibyo yakuzaniye, ngiye nitahire? Reka nze, reka nze, reka nze. Ufite abandi se uri kwitaho mwaho mo imbere, muga? Kwitaho hano mu nzu. None se mugarika ngo usabe akantu basi? Waretse ngewe nkaza nkareba kuko ibintu ukora nimba ari byo, ko ibi bitanyemeza kubikora, ko n'abandi hari ababikora baba bafite n'ibiki byose. Waretse ngewe nkaza nkareba uburyo uvuramo imbere, aricyo bitwaye? Mutambuka, ariko ubutaha ntimuzongere. Ntituzaze? Ntimuzongere ubutaha, nta muntu ugenera iwanyu. Sawa, sawa. Kuramo inkweto, kuramo inkweto, kuramo inkweto. Ndazikuramo muga, ndazikuramo, nta kibazo. Kuramo inkweto utambuka, ariko ubutaha ntimuzongere, ntimuzongere. Ntabwo. Ubutane nguyu. Yose mugabira ni ibiki mbona uruhora wakanga? Hora wakora ukora ku gicumbi. Uyu mukobwa se yaje gukora mwiki? Umukobwa waje gukora iki mwahanga? Nari nje kwaka ubutunzi. Waje kwaka ubutunzi? Umwana ungana nawe se ubu urashaka ubutunzi bwiwe? Ndashaka ubutunzi. Ukora iki se ubundi mu buzima busanzwe ku buryo ushaka ubutunzi? Akazi ko mu rugo. Uri karyasi? Yego. Nyagasani Mana yanjye, n'aba ngabo urabakorera muga? Ndabakorera, ndabakorera, ndabakorera. Iyo twari twavuganye, wa wundi wakohereje 200,000 kuri telefone. Ndimo ndakureba. None urashaka ubuhe butunzi? Ndashaka amafaranga. Amafaranga angana iki? Nka miliyoni 20. Miliyoni 20. Umuntu ukora akazi ko mu rugo, miliyoni 20 yasimbaza iki? Miliyoni 20 nahita nguramo imodoka. Nashyira imodoka mu muhanda. Ashyira imodoka mu muhanda. Ayo mafaranga wayakuye he? Ubwo niba wayibye mabuja wawe? Nayibye mabuja. Warayamwibye? Yego. None se ubwo ngo uza kwaka, none se mugabo, wa muriro ko utangiye kuzima? Igihe kiragera ukazima. Uyu muriro ninjye urimo kuwugabanya. Nshaka wakore ko nta kwiyongera. Ubu ni abakurambere bakubwiye ngo uwugabanye. Njyewe. Ufashe rero uyu mukobwa ndebe ko ubwo butunzi ashaka niba uri bumuhe. Niko muko harya ngo urashaka ubuhe butunzi? Ndashaka ubutunzi bw'amafaranga. Amafaranga angana iki muko? Miliyoni 20. Miliyoni 20. Miliyoni 20 wazima? Ayo mafaranga ni amafaranga make ku buryo umuntu yayaguha gutyo gusa. Ufite ubushobozi bwo guhereza umuntu miliyoni 20 wowe? Narenze ayo ngo turayatanga. Biterwa n'uwatugezeho tukamukorera serivisi. Yego. Noneho uyu nguyu yabanje kuguha 200,000 kugira ngo umukorere ibi ngibi. Yego. None se urabimukorera koko? Tubimukorera. Sawa, bikore ndebe. Mfasha, mfasha pe. Arahava yajyanye, arahava agera mu rugo abona amafaranga ye. Yego. Yego. Kuko wamufashe ndebe igihe ibintu byanyu rero bigiye bijya binantera ubwoba. Reka nza tumufashe. Yego, ufite ubushobozi bwo guhereza umuntu miliyoni 20 koko, usibye kubeshya? Oya, burahari. Burahari kuko si uwa mbere n'abazihaye. Mfasha ni ukuri, mfasha. Ntabwo ari we wa mbere. Wowe se ubundi wowe ibyo bintu wabibonye ute? Wabonye aho batanga miliyoni 20 wowe? Nabonye hari umuntu ari gufasha arimo azitanga, ndavuga uriya muganga ni inzobere, nanjye bisaba kumuhamagara nyine ngo tuvugane ndebe ko nanjye yamfasha. Kubw'amahirwe ndamubonye. Yaguhamagaye ngo uze hano ku gicumbi. Muga, ndashaka kubona ibi bintu bikora niba atari bya bindi by'amabeshyo. Oya, ntabwo ari amabeshyo. Kuko bikore rero ndebe nanjye. Ndabibona, urazibona. None se 10,000 nagutumye wabizanye? Nabizanye. Bizane hano turebe, bizane turebe, bizane turebe. Ngaya. Mbese aya 10,000 ni iby'iki muga? 10,000 rero. Yego. 10,000 ni ibyo kugira ngo umuti ukore. None se ko mbona ari inoti ebyiri ziza za bitanu bitanu, ntabwo yari kuyazana harimo nk'iz'igihumbi n'iza sengisa? Oya, nta kibazo. N'ibi ngibi biba bihagije. Yego. Noneho rero Yego. reka nze nkwereke ubutunzi bwawe. None se muga, akagakoko gakuye hariya ukakazana ahangaha hari ukahajyana umuriro bishatse kumvikanisha iki? Ni ukugira ngo bimwegereze se abibone? Twebwe tugira aho dutangira imiti kugira ngo umuti wacu ukore neza. Yego. Kuko urabona ibyo dukoresha byose ni ibya kinyarwanda. Ni ibya none se ni ibya ndabibona. Ririya hembe Yego. rituma no mu mahanga akagera rikagerayo. Kuko Rikajyana amafaranga rikayamugeza ku muntu wayansabye. Nkoresheje iki? Nkoresheje iri hembe ry'abakurambere. Iryo hembe rishatse gukora iki? Niryo rizana amafaranga se? Iri hembe rero niryo nyuma amafaranga kandi rikajyana n'amafaranga n'aho bayansabye. Yego. Kuko ubu ngubu iri hembe nta naho nari gutuma ngo urizane. Ese ritandukaniye n'andi mahembe y'inka zose tujya tubona? Oya, biratandukanye. Iri hembe ni iry'abakuru. Iri hembe ntabwo ari iry'inka risanzwe. Iri hembe riba ryaraturutse ahantu hakomeye cyane. Yego. Noneho rero reka nze mbereke uburyo ki amafaranga miliyoni uyu mukobwa yanyatse zigomba kumugeraho kandi akazikoresha mu buryo bukwiye. Akayabona, arayacyura ubu ngubu? Yacyure. Kuyacyura urayacyura. Yego. Kuko nawe nakusabye serivisi urazinkorera. Niyo mpamvu nawe imba sinzi icyo ushinzwe, imba uri umunyasimbizi. Umunyamakuru. Imba ari n'umunyamakuru. Ngiye kukwereka ko ibyo dukora kuri iki gicumbi ari ukuri. Yego. Reka rero wa mukobwa we, reka nze nkubwire ikintu unkorera hanyuma ubone ubutunzi bwawe. Kaze mbikwereke, kaze mbikwereke. Ese Mana yanjye, ngo ni ibintu Kaze ni mbikwereke, kaze mbikwereke wa mukobwa we, bereka ibintu nkorera. Ese ubu ntabwo bufite? Mbese muga, ibi ni ibiki uri kumucucagiza mu biganza? Dutanga amafaranga. Yego. Yego, bomba, bomba, bombora wawe, ongera, ongera ubumbe, yego, ngo rekura, rekura, rekura. Muganga we, amafaranga ndabonye yose ni ayanjye. Mbese muganga, amafaranga Ese ko na miliyoni 20. Muganga, amafaranga Ni amafaranga, ni Ka kazi ko mu rugo ndagasezereye. Iki? Kakazi ko mu rugo None se, nagasezeye. mugaye amafaranga ni ayanyawe cyangwa ni ibikabyo byanyu? Byawe. Ni meza, ni meza. Reka nanjye mugakabye, aya mafaranga uri kuyabona? Ndimo ndayabona. None se ubu ugiye kuyamaza cyangwa iki? Ibya 200,000 ni iby'amabuja, ndi bwaze kubimuha. Eh? Ndi bwaze kubimushubiza. Niko uramusubiza muga amafaranga avuye? Ndayamusubiza. Aya mafaranga avuye muga? Aya mafaranga rero abaturutse ku bakurambere. Ni rwose ko umushyize udutaka mu biganza. Oya, muganga Ko umushyize nzamugana udutaka mu n'abandi. biganza, ko umushyize udutaka mu biganza bigenze bite? Niko ko umushyize udutaka mu biganza bigenze bite? Wowe wa mukobwa we, aya mafaranga uri kuyabona? Ari kuza, dore n'ubundi aracyari kuza amafaranga, muga none kuko agashyizeho amafaranga agahita aza, n'ubundi nkaba mbona akiri kuza. Oya, miliyoni za 20,000 ndabona ese ko ari menshi? Mubwirwa n'icyo umubare mushyiraho? Abakurambere batanga Ndi kubona ari amafaranga menshi, ari kurenga cyane. Twebwe rero, twebwe dutanga amafaranga bitewe n'ayo watukwatse. Ubu ngubu nta n'10 nta na Oya, wibeshye, birimo Nose birarenga, ntabwo ari yose. Nose muga amafaranga katarangira? Aya mafaranga ni ukuri Katarangira, 20,000 gusa nizo ukiri Ntabwo kumuha? ari zo gusa. Oya, yanyongereho n'ayandi. Yasabye. Oya muga, ni menshi, mbega amafaranga we! Niyo aruzuye. Aruzuye ubu ngubu 100%. Nose arahita yakira muga? Oya, ntabwo 100 kuri cyangwa urambikira, uri bwayambikire. Oya, ni menshi, bari bwaze. Nyagasani, amafaranga ntabwo Oya, ni ukuri ni menshi. Amafaranga ntabwo abaho, mujye mureka ibintu byo kubera muga amafaranga katarangira. Amafaranga ni menshi. Amafaranga ntabwo abaho, ntabwo abaho aya mafaranga. Iki ni amafaranga, ariko uyu mwana umuha amafaranga menshi. Umpaye menshi. Weye, baba we. Umpaye menshi. None se amafaranga urayamaze iki? Aya mafaranga ndabona nanjye nabuze. Muga, uyu mwana ntabwo yakora amafaranga ndi naguhe. mbivuyemo. None se muga, usibye bino bintu byo gutanga ubutunzi, hari ibindi bintu bindi ukora wenda waba wakorera abandi bantu? Hari byinshi cyane. Ni ibiki? Twebwe dutanga ubutunzi, tugatanga amafaranga, tugahuza abatandukanye n'abagore babo, tukavura abarozwe. Nk'umuntu bamwibye ikintu, mwakigarura nacyo? Ni ibintu byoroshye, tukakwereka n'uwakitwaye. Mukamumwereka neza? Tukakuzana imbere yawe ukamubona. Neza neza. None se muga, nk'umuntu uri hanze, uyu nguyu ko ubikoreye hano ku Gicumbi ahari, nk'umuntu uri hanze mu bihugu by'amahanga nawe mwamukorera bigakunda? Turabimukorera dukoresheje bya bintu wabonye, rya hembe ry'abakurambere. Ririya hembe riragenda rikakugeraho aho uri mu mahanga, rikaguha bwa butunzi ushaka. None se muga, kugira ngo umuntu uri mu mahanga mubashe kumugezaho ubwo butunzi bwe, mubashe kumugaruriza ibyo yibwe, mubashe kugira ikintu mumukorera, muri make abikora ate, abigenza ate? Icyo twamubwira akora ni uko yatwandikira kuri WhatsApp, akatwoherereza ifoto ye n'amazina ye, hanyuma ibindi twebwe turabikurikirana tukamugeraho mu mahoro. Mu mahoro. Ibyo mbonye ndabibonye, mbibonesheje amaso yanjye. Nimero yawe uraza kuyimpa, wenda nzayishyira ku kiganiro, nta kintu bintwaye. Rero none se umukobwa amafaranga arahita yacyura? Arayacyura. Amafaranga ari Yazaniye igikapu. bwamwishyura. None se ndi bwayasige kandi ariyo yanzanye? None se nyuma y'uko yajyanye nta kindi kintu asabwa? Gusa ni menshi. Birarangiye? Ni menshi Icyo cyane. namusaba ni uko azagaruka kudushimira kandi Reka nzagaruka kugushimira rwose. Azagaruka Wagize neza. kunshimira, n'utwaka n'izindi serivisi tubashe kuzigukorera. Sange rero, reka mbe nigende, reka mvuge rwose uriya mukobwa wawe uri hano hantu. Rero muga, njyewe reka mbe ngiye. Rero none se uyu mukobwa wawe uri hano ihe mw'abantu mwe, ibintu bibereye aha ngaha njyewe nabibonye, nabibonesheje amaso yanjye, namwe mwabibonye. Rero uyu nguyu wazanye ngo aje gushimira n'ibindi ndabyiboneye. Ubwo ngubwo uzakenera uno muganga azamuvugishe, uyu nasigara ashimira. Bye bye, Imana ibampere umugisha, ndabakunda cyane.